ushari yambera umugabo ariko iyo mujye mu bya happiness tanja ubica kazi kana kana kurambirwa akagusohora none se za filime zawe twabonaga mwambaye ubusa hariyane izihe hariya ni 2017 giye kujya nkubwira amazina y'abahanzi none wowe w'ikintu urankorera ndaya nkubwira babiri none urajye uhita mu vuga uti uyu nguyu yambera umugabo uyu nguyu yambera side nigga Hagati ya The Ben na Bruce Melody ninde wakubera umugabo ninde wakubera side nigga Bruce Melody amera umugabo kuko ntarungo rya za muri urwo rugo ya Ben nuko yakubera side nigga ariko wongera ubitekereza neza akazi kaba side nigga urakazi Nakahe wambwiye ngende ku mpamvu zanje nako wambwiye ngende kuzaba sibyo eri siko byagenze yambwiye impamvu zanje mu rugo ukajya gushaka ku musayidi niga wambwiye ngende ku mpamvu zanje ubwo turonya dutangire rero The Choice Live ashuje umwese mukurikiye The Choice Live nizere ko umeze fresh cyane nge itwa Phil Peter kumwe na ba Eric babiri niho tugiye gufatanya iki kiganiro rero tugiye kuganira n'umukobwa mwiza cyane ikizungerezi koko mvugira ngo ikizungerezi koko ngo gusimbona nuwo nigize aha ariko umuntu arimo kwirebera ku maguru Eric ahubwo niwe muri wa mbere ufite isoni ubundi ngera yagira ngo ninjye muntu ugira isoni none umuntu abazwa nigize ntabwo wabura kuzigira wagira ngo harantu yabanje guca Tugwaye ikaze mu kiganiro Mihe. Ubundi sinjya mbasha kuvuga abantu bafite amazina y'Igifaransa gutyo. Wumvishe ukuntu nkavuze? Oya ntabwo ryakunanije. Ugera ugasubira imuntu. Biterwa na nyaryo. Ugera ugasubira imuntu. Ahubwo aho ni umuntu wemerera cyane. Camille Hoye. Biterwa na nyaryo buriya nawe ari igihe wa motivation. Uyu mukobwa murimo kubona hano rero ni icyamamare akaba ari umwe mu bakinnyi ba filime bakomeye cyane mu Rwanda yewe personally na nafana akina neza ariko ikibazo cye arancanga tu hari ukuntu urimo ubona yabaye serious cyane urumva ubundi ukongera ukabona aragukonfuzinze ukavuga uyu ni wa muntu ubundi uko yizi wambara nk'amasura ngaha menshi biterwa naho ndi nahuri ubuhanuri urambara iyihe uraza kumbwira wabonye turangije ikiganiro uraza kumbwira wabonye turangije ikiganiro utayari bujya ubona amaze kuba confused bya gucanye oya ntago biragucanye neza nkurikije nkurikije uri kumva ukuntu usetse Eric nkoyera nkakubita ukuntu uri kureba musemba lost aho ndebera nawe birange ubuse ntabwo yagucanze tayari wowe biranze bikanze mbanze ndebe muri kamera hari igihe kamera zijya zimubekera bariya bantu bagushutinga koko sha barabyica wari kureba neza kurenza twebwe Ndagize ni busa neza
Ariko se ubwo duherukana nuko wari umeze? Bura harundi ramaze iminsi bitaye wari umurareba njye ntiwabona. Cyase kuvuga ko igihe atandebaga, sore iminsi noneho hakabaye ntiyajya muri detaye. Cyangwa sha nawe wamenye ibanga. Oya. Kuri hakanye se urarinze? Iryo ryose cyetse uri kugerageza rero kurwana no kwigaruma no kunywa amazi ukaryama nuko wehe uyanyweze ukaguma wicaye agahita ajya ahandi hantu agahita ariho guma shano n'umire y'amazi menshi byataje yibaza ku Amerika bizi nanjye nicyo ariko wenda buriya ibyari nda abanyarwanda bavuga ngo iri yaguze ngo umudiho oya oya uva mwitako nagari ke yagenderaho eri niri ngendeho agura umwana mwiza umudiho uri wa mugana uva mwitako rese hari wabona ikigega kivamo amazi batashyize ari cyo ari wabona Eric nago muhakanya kabisa nabavu nange ubwo ngomba kwicara nkiga ubwo ngo kugira ngo nzabe umuhamya wamaza ava muri iki kigega biransa bikire ngomba kuvoma biransa bikimire icyo kigega nabo nzi n'icyo uri kuvuga cyarico oya nyine kugira ngo uri kumva turi kuvuga iki kigega nabo nyizi turi kuvuga za mvugo nange nange iki kigega nyizi zijimije aravuze ati shahumire yanywa amazi uri kumva menshi noneho ndavuga nti reka bihamye kuko nta muntu uri nta kigega kivamo amazi atashyizwemo bivuze ngo umuntu havoma muri icyo kigega yahamya neza ko banashyiramo n'amazi menshi kugira ngo rero undi muntu uvuye ku ruhande nawe ahamye ko icyo kigega kijyamo amazi menshi birasaba ko abanza kugira gute kuhavoma kuhavoma kandi urumva atari byo rero nanjye nkabaza nti kugira ngo icyo kigega nzakivomeho biransaba iki kuzamenya icyo kigega kiri kuzamenya aho kiri kigega kitagira robine kinagora no kukivomamo bakoherezamo igihombo hejuru barapfumeho umuntu hejuru bazajya boherezamo igitembo bakavoma bagakuzamo igitembo Wala koza migitembo. Kikanyunyuza amazi. Oya. Eh. Urumva arije tajya. Ibidobo bakazirika umugozi bakamanura muki muri cyakigeka. Iyo kitabaga gifite rubine bakayazamura. Ariko umugozi wari wose.
ubashi yondo. Urumva wohereje mu nk'umugozi wenda. Wi nsina, sibyo? Nk'ikirere gishobora gutoha kigacika. Okay, urumva ko bisaba umugozi. Wenda w'amashashi. Uramura yandi. Oya. Eh. Yego ariko utashobora kugira icyo twarwa n'amazi. Bibasha. Ubyo bigeme ahandi mu kigega hasi ukazamura yandi. Amazi cyane. Undi. Ahageze nyina y'amazi. Umuntu ufite umugozi mugufi. Oya, urumva y'amazi yajyaga bagiye bavoma umuntu. Ese ko mutamureka ngo nsobanure. Nguya bavomyemo cyane. Ikigega nyine bagicya amazi yagabanutsemo. Nyine bisaba umugozi muremure. Wongereyemo se? Eh, ibyo byakora. Ngo niyo mpamvu nkwa menshi rero. Ndabyo byakora. Eh, none se ndi ikigega. Kandi ariyo mvugo twakoresheje. Oya, ikigega ni nde hano? Urugero. N'urugero twatangaga. Nuko. Ari urugero twatangaga. Ubundi se shahu. Nari ndimo mvuga nti wasanga nawe waramenye ibanga ariko wahise ubisimbuka nk'aho warimenye. Ntabwo biba byoroshye. Ibanga basigaye bararyitiriye Melody. Ibanga baryitiriye Bruce Melody. Urarizi? What? Iri wowe ntaryo uzi ibanga bitiriye Bruce Melody ra? Numvise bavuga ngo na Brianne yararikoresheje. Iri ibanga ryo kwa niyo rimenyambo. Ryo kwa niyo rimenyambo. Oya? Twavugaga ibintu byo kuba bameze neza byo kujya kugabanyisha akubyo ngiye akora hano sharaka uzi ubwenge ibanga dore ni iryo ngiryo twavugaga dore ngo ubungubu ikigali ngo hasigaye ngo haraje ngo ibyuma koko ngo bikate ariko abantu bakibaza bati umuntu akuraho nta nongeraho nta nabongezaho urumva ushobora kuba ufite ibintu byinshi bikubangamiye nk'aho washyize agakapu n'ubutireka ngende bangabanyiriza ntabwo iyo nkuru wayumvishe ntabwo nayumvishe naba naragiyeyo nkagira icyo nikoreshereza wakwikoreshereza hehe wowe nyine naramutse nayumvishe nkuru mbese ubwo urashaka kwishishisha ko utumvishe bavuga ko Melody yaba yarakuyemo inda nako yabagishije yaba yigabanyishije se yakoze siporo ibyo kwibagisha ntabwo ugeze ubyumva ntabwo nabyemera yakoze siporo oya pana kubyemera kubyumva oya kubyumva barabyumvisha ntabwo ugeze ubyumva bahehe siporo none kudakurikirana amakuru agezweho muri showbiz kandi nawe uyibamo oya kuba nanjye atari byo aho twaba turi kumwe nanjye ntago mpamya ko ari byo ahubwo icyo mvuga ni ukuba byaravuzwe kandi nawe wabyumvise warabyumvise ntabwo wigeze ubyumva uba hehe Kigali showbiz kubamo cyangwa uyibamo ntabwo mbamo nyibamo ntabwo kubamo uyibamo ni fresh cyane none ubwo ngubwo kudakurikirana ibintu byo muri showbiz ngiye kongera nicare nige reka ngerageze ndebe kubikurikirana ijwi ibara ryongera reka ngerageze nkurikirane turebe kubikurikirana icya mbere kwicara kwigura bizi yego iyo ni terime yande Skype umaze kwiga ikirere muri showbiz cyangwa mu bintu byose Skyda amaze kwigisha maje kwiga gushaka amafaranga ese niwe wayashakaga oya birenze mbere ubwo wari ku ruhe rwego rwo hasi ubwo ni nko kurangaye rega buriya bitera nk'icumi ku ijana maje kujya ku cumi na gatanu maze kugera kuri cumi na gatanu yayo ushaka kugera wese ushaka kugera kurangaye nk'umunsi mireye wowe uzavuga uti genda yafite
uzaba wabonye nka miliyoni zingahe? Oya, ubundi wamaze kuba iwawe ufite utaha, ufite transport, ufite business nyine bari ntoya iri aho nyine, uburyo bumeze neza. Bameze neza. Babiraho. Ese ntabwo wari uzi yuko n'amaguru buriya ari transport? Transport mvuze ni mu buryo bwo kuba ushobora kwidemplasa amasaha ushakiye yose ukagenda, kuko amaguru hari igihe uruha. Umutekano uri mu Rwanda? Ndabizi. Ese amaguru yawe wabura kugenda? Wagenda ariko ntabwo wavuga ngo uvuye nageze cyangwa uko. Wavana ubugeni cyangwa. Bitewe n'amasaha wapangiye. Ushobora kugenda n'amaguru ukagenda amasaha 28 ariko ushobora kugera amasaha 10. Iyo nawe nashaka kuvuga wenda bishobora kugutwara umwaka kugerayo. Ariko ukagerayo. Ubwo ngubwo rero nibyo byari nibyo nakubazaga nti ubwo transport ya byiza you specified. Yego, ifite ikinyabiziga cyawe hariya. Niyo rya bigari hariya nacyo si ikinyabiziga. Ikinyabiziga. Cy'amapine ane cyangwa umunani. Amapine ane. Aya twa tugoro batwara. Na atatu. Tugira atatu. Nta kagira ni. Ane kuzamura cyangwa umunani. Tandatu gusa. Kuzamura hejuru ubwo wanze kuvuga imodoka mbese mumfike nta kindi kinyabiziga kigirane kwitsinda uri kwitsinda imodoka murapfike ukaba utaha iwawe ubutaha iw'abandi oya ariko ni w'abandi kuko iyo Land Rover dakomanze buri kwezi abakwibutsa yuko utari iwawe mire Land Rover wawe ko atakoroheye cyane ubu utamworoheye makumyabiri na zingahe z'ikigero itamagara ati bimeze bite mabuja girira vuba oya mpaka none se ngo wajye ubimenya ukamwohereza basa atarahamagara hari igihe biba bitaremera ariko ntabwo andenzerezaho n'isaha imwe isaha ntabwo ushobora kurenga mvugisha ukuri ku Imana nari ntamubeshye se ngo yakubereye kasha nta munsi ashobora kurenzaho ariko n'ubundi nubundi bavuga yuko nutekereza ko nta muntu kuzirikana Land Rover barakuzirikana nasahira shira ahita mu none mu ntekereza za Land Rover muri murugo yindi murugo nese ko nta message ndabona tubarangira umuti rero babantu bose bumva ngo bari mu bwigunge nta bintu byaje ngo by'ama depression ngo no kuba ngo you feeling lonely umuti ni ugushaka Land Rover abakuzirikana we ntago yakwirengera arakuzirikana kabisa yawe nubwo ngo nabuze umuntu unyitaho yewe we ni genyine burasaba kwitaho ihora kandi akugutse ubu message undi Land Rover DJ cyegereje atangira kuza gusura ijaka na gusuhuza mu gitondo kandi iyo niyo koro yonyine ndamubona kwezi kwashira ntatinda wa gatatu ese Land Rover wawe ni umugore ni umukobwa ni umugabo sha amaze kumenya ko muri interview force d'attraction zidakora ahantu hose ntababiza naho Land Rover Land Rover batagira imishinga ariko hari n'abayigira hari abayigira ubu urumva atari wowe wahisemo nabi oya nabiba birenze nonese ko twaraje ku isi tugomba kwibaho ngengera ngo buri ugiye nk'ugushaka Land Rover wajya ubanza ugaperereza ngira imikino ukamenya amakuru ariko mbere tujye tuvugisha ukuri nawe ibyo ari byose hari abantu benshi barimo kutureba cyangwa n'abakeya ariko bashobora kwicara bakigira muri iki kiganiro byaba bitwaye iki kugira Land Rover ucishamo nk'uko byanze mukanegosi ukamubwira uti noneho wowe wikarumye nk'umuntu muzimu cyangwa amafaranga nzayaba so byanze nyine ukabikora yaba ari amahitamo yawe me kuri njyewe si amahitamo yanjye se hari umuntu wanga igisubizo nanjye ntibumvuze gutyo nyine ku wundi wakumva amahitamo byanze akumva ko ari amahitamo yabikora abandi bakobwa rero bakanavuga bati dore aho ubukode bukomeje gukomerera yewe ngomba gushaka sheri tukagabanyiza expenses tukaba twibereye mu nzima abo bo wababwira iki na mahitamo yawe buriya ntabwo twese twavukiye
ntago twabaho kimwe ni impamvu nabara amahitamo yawe boyfriend wawe umuntu wawe akabana na boyfriend we ibyo ari byose izo nzu ntago ziba ziri kuri mezi irimo ntago byashoboka kuko zintaga barumva ntaga barumva urumva yuko nubwo mwese muba mubana n'aba boyfriend ariko ni muba mubayeho kimwe cyane rero niye nta muntu wawe kimwe n'undi ariko ari nkawe umukunzi wawe akubwira ati dupfushoza amafaranga kandi turakunda ubundi so busanzwe ujya kumusura ugatanze akakubwira ati ni mumufaransa ashoka babibera hano amafaranga batangaga hariya tukayaturakunda none se ubungubu uko mbana na mama namubwira ati nawe twimukane tuzanane je nkurugera nange ndi kumuha nkurugera mama wa mwajyana bitwaye ese mama wawe yanze bisubiza okay no twajyana sha twagenda ubwo tukamuvinga in and then expense kabaruka zikagabanuka yeah ari no ese nta handi urabibona bagerana nande ngaho nyumvira kaheri nari nzi uko yese no kuguma kuri kamera none nashaka bajyana mama cyangwa bajyana nagendana n'usanzwe inzarana nawe Você não irá dar nada, não irá dar nada. Não, porque eu quero boyfriend eu quero fazer isso. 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 Reka turaza kumva icyo bakubwira. Reka tuze kurabura mu ruhita yawe. Tuze kumva kubwira ati turabyemeye turabyanze. Ariko umuntu ashobora no kureba price igatuma atera comment. Ubundi ubwo byasaba nk'igiciro kingana ugereranye. Byasaba nk'iki? Igiciro cy'ikintu. Nyine cost urumva ugende kuri life mubayemo. Kugira umuntu wabishobora ni nkuri mu ruhe rwego cyangwa winjiza nkangaye ku kwezi. Kugira mubeho uko mwari musanze umwe cyangwa birengeho cyangwa birengeho se uko tubayeho nabi ya birengeho nta kibazo ariko bibaye urako umuntu akubakura mu mazi ye mpamvu ariko nta price icyo gihe nyine ubundi yajya kubimbwira ariko ubona life arimo akabona niyo ndimo yabona byahurira mwe bikaba byaba bizima ubwo yabimbwira so nago nabanzi price arimo rero cyangwa uko ahagaze reka ngufashe niyo mpamvu ubanza nyareka ngo ufashe kubyoroshya mwa mu nzu y'ibyumba bingana bine na salo muyihe karitsiye gikondo kwa Rujugiro sejemu kadasitiri iri mu gipangu kwayo Oya. Ari hejuru se cyari munsi. Arakubye. Akubye nka kabiri. Oya nabwo. Iry'itanu. Nabwo nshobora. Igiciro nabwo nshobora. Uri muri gahunda zo. Ariko se uri intambara y'Urusiya na Ukraine wowe. Ko ari zo yazamuye ibiciro ku isoko. Urumva kuno Eric yarageze muri Truasa. Nanjye bwo gukomba ati. Ni ibyumba bine na salo iri mu gipangu cyawe gikondo. Ni ariko itari kadastri. Zirimo kiri cya kabiri biterwa n'igipangu uri kuvuga uko kimeze ni igipangu kitaparika mu nigari cya moto gatatu mameze n'amaze kuri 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 Eric ntabwo Eric avuye Eric avuye uko mfite amakuru yuzuye n'abavuye Eric ntabwo nagiye kuvuga Eric ureke tugukeneye reka tuganirize wowe kuko biratuma ceceka natubwire kuko ubizi Reka tubwire wowe twe tutabizi. Iry'itanu. Ikodesha iry'itanu. Oya, sha ntabwo byashoboka. Ibyumba bine. Ntavuga 250. Oya, 300. Iry'itanu. Agaciro nk'abantu bazenguruka mu mujyi wa Kigali. None natwe tuyihagaritse 300. Nagarika da stress ni iki? Uri kumva?
na rasio iyo mu rugo hari ubwo muwa muri wangaye wowe na mama wawe n'umwana wawe n'umukozi ntabwo yajya mu munsi ibihumbi icumi yo rasio ku manywa washyiraho n'irindi icumi n'ijoro bikaba nka makumyabiri icyo gihe aho ubundi tubibara mu kwezi kubera ko iriza ku ruhande biza ari nka sensa igihumbi utuntu duto duto ni ukuvuga ngo rero veni ku munsi ukubye neza n'ukwezi ni 600 magaze uko se washyiraho sufizi y'umwana harya ibibazo byose wagiye kubyikorera nagiye ibibazo byose ubwo abagiye kubyikorera uwo muri umwana se wanjye none se ko ari uwawe nyine n'uwe I'm going to go to the house. Kubera ko umwana se nta mwicyura menevare akubukaretse inzu rasio ukwiyitaho bisanzwe n'uwo usanzwe se wiyitaho n'ubundi maze kubona inzu igihumbi 300 usireho kuri 600 iyo kurya kuko we none uzi impamvu 600 ariyo tugumaho ni ukubera ko ibyo biryo mwaryaga muri bane nubundi yiyongeyemo nibaza ko mwabisharinga nta kibazo niyo mpamvu urumva ko ndi kukubwira bya bintu akorana ukabikora n'umukozi wamukoreraga uwo nguwo umwe yabakorera waba ubyumvise ukuntu turi gukatinga bajeti hari ibintu ugiye no kumwikoreza make up kandi ubu kereka nawe niba yimake ari nka ba Erika babaye ba Sandra aya niba nabona nta n'ikirenga ariko ubu uri natirere ugeze ugakoza umwimerere n'agake ni ku munwa gusa urumva yuko rero birimo biroro bya megapu ntabwo ari bubigeze igiciro cy'umufuka 900 900 niyo tumaze kubona kurya no gukodesha inzu ubundi byaba ari ibyo ngibi ibindi se ntiwaguma ukimenya harya iyo ugiye ku mugabo bisaba ngo n'imyenda waguraga kugurira n'itike wategaga gutegere abantu babitaho ushobora kugenda nkamugurira ibyo akeneye byose ariko yagenda we ku muhanda yangurira ikanzu akayizana nkumva yuko birenze yabikora rero ni kafe n'ubundi abasanzwe atuguha mutana abana si ibintu bisanzwe se n'ubundi abasanzwe atuguha mutana abana ahubwo turi kuvuga ibintu bihoraho usanze ari iki ariko utanatubeshye ubundi wowe ntibabivuga ntubizi amafaranga y'umugabo aba ari ayanyu ay'umugore aba ari aye siko bimeze nawe ubwo ngubwo ushaka kuzagushaka bimenye ariko niyo mpamvu buriya yari umugore muzima nubwo we yavuga ngo naye yari umugore muzima n'ubundi yabyaza umusaruro ndetse wowe urarwaye ntabwo ari icyo kibazo ndi kuvuga kuko buriya akenshi uzabonera iyo umutipe ari umusore amafaranga n'ubundi yinjizaga agakomeza kwinjiza yarubatse iyo aba ari umutipe utekereza cyangwa ukeneye gutera imbere bigenda bizamuka bibona kandi n'ubundi amafaranga atarahindutse so n'ubundi nubwo bavuga ngo yaba ari umudamu ariko yaba ari umuntu uzi icyo akeneye n'ubundi abyara umusaruro wose umudamu ateranyije muri babiri ariko uzi icyo akeneye aho ni fureshi ubwo ngubwo ku muri gato muhagarike nk'akamiliyoni nta mujamo winjiza akamiliyoni hano muri komenti ngo ashyire icyo twari tugambiriye reka none mbese ntubyibuka ko ariho twahereye ariko semire ubu ngubu tuvuge ikibazo ngize ibibazo bibiri icyarimwe mvuze icyo mera udahera kukihera ngize ibibazo bibiri tuvuge yuko mu bajama bose mwahuye nta muhungu winjiza miliyoni uragushima
uranshima ndavugana nawe urajye uragushima harya gushima ngo ushatse kuvuga iki yeah kugira ngo rwose ndabyipevera umuryango twimure expenses nze twibanire muvinge ine tujye tubane oya mushaka no kuta muvinga oya nawe Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Kwara mikrofoni. Cyaki gega warakirishye. Naga ari ndoba bakuteye ni sterile. Ni ku musore kwa hari byoze ni. Eric. Ko yagushije. Uri kumuvugira. Ari yabivuze. Murekaraza kwivugira inyuma ya kamera. Ha cyangwa ni babasore bareba bakajunja mu mukagira muzibwiriza. Bakavuga ati buraya yabimenye uko nabitekereje. Ati buraya. Wabona. Je suis un peu plus de temps. Kandi naga ariko abantu bose ari kumwe. Wari wabyemeye ntabwo cyari ikiganiro twari tukiriho. Oya nuko numvise wari utangiye kuvugira ngo yaba yarahuritse. N'umuntu ufite miliyoni yinjiza ntabwo byamunanira gukora ubu. Oya ubukwe nta kibazo bufite we kumuvinga yine arabyemera ahubwo umuntu ufite fagitire niwe wabuze. Komeza. Umuntu ufite fagitire niwe ubura. Wakize umutima nk'aho hari saho. Tuve kuri abo badafite iyo fagitire tujye ku kuntu abakobwa mu mujyi wa Kigali mubayeho muri maja ako kantu bajyaga bakuvuga ariko simpumva abakobwa mu mujyi wa Kigali babayeho kuri maja harya ntukora hano haruguru muri parking harya wambwiye ko ukora muri finance ni wowe uyoboye cyangwa ni oya nange na mfite abanyoboye ufite abakuyoboye uri umuntu uraho nk'abandi usanze ubwo nari ndimo nibaza nti ko numve expenses zo kurya no kwishyura inzu gusa zigera muri miliyoni utarashyiraho minerivari y'umwana gushyiraho ibyo wambara ama transport n'ibindi n'ibiki ayo mafaranga yose uyakura muri ako kazi erega wambariye expenses z'umukobwa uri muri Kigali ako nago waretse ngo nkubarire zanje kuko nk'inzu nakubwiye ayo nishyura inzu nakubwiye iry'itanu sibyo ushyiraho umureka dushyiraho tubundi waje kutujijisha nyuma umbarira uburyo ndira veni ku munsi murabikonfirma nabyo ntabyihorera se narenzaho iki ariko ahantu akora twahavuze akora keke turakora keke zi business itangiye ejo bundi turakora reka tubwire za majeri agiye kuvuga twakomeje ayo mafaranga yose urayinjiza maji zirabuze ayo mafaranga yose urayinjiza oya maji zabuze njye ndakora oya D'accord. Oh, il y a une année à Kumureka. À Kavan, à Kamgir, vous avez une cour à Mouré Magi. D'accord. Vous avez une fille de Zinji, ça m'a fait un gagné varibs. Ah, c'est une maman, d'accord. Mais c'est pas que vous avez une décoire à Madricha, au Changa Madimokas. Ari Korea. Quand vous avez un même. Baram même.
ejuru ya 500 yego yeso mvuze faranga ni fresh ubu hari umuntu uricera aravuga arahita ashaka kukura arahita ashaka kukura oya ni munsi yawo akugira icyamba kuri ako kazi ni munsi yawo bagukuremo ni munsi yawo ibaza ko gakazi gahimba ayo mafaranga uziko nyumva umushahara uri hejuru y'ibihumbi 500 nkumva nk'igihuha ndetse hari abantu bawe ariko ndakubonye uru wa mbere hari abantu nice to meet you 500 oya biranshitse ariko nagarebye dore n'uyu mu boss wagize gukeje ubundi ngo aranyangaje uri yase one boss kwacecekesheje urusendama ndabamba sinjya mbahereza urabizi aba boss bo bahwe sinjya mbahereza kabisa nanjye ndaza kumusaba akazi oya akunga ko ufite karahagije ariko semire nako gahagije utagiye ku ruhande wenda wowe ufite business ya cake sibyo harya yitwa ngo iki cake of twin cake of twin cake of twin eh wayikoranye n'impanga yawe se cyangwa oya no kuvuga just akazina kaje tu cake of twin okay ukina na filime ariko filime bari barambwiye mu minsi ishize ko zirimo amafaranga ukaba ufite nako kazi gahemba hejuru ya 500 ariko ntago ujya wumva abantu bavuga bati umukobwa usanga akora akazi ahembwa 300,000 aba mu nzu 700,000 umukobwa muri Kigali abaho nta kazi afite kandi akaba mu nzu 200,000 200 nicyo ushaka kumbwira 700 ego 600 none babigenza bate none ikibazo ni kihe ndi kukubaza uko babigenza oho uzabaze basanga Landlord wewe ndari papa we cyangwa Landlord era imutije you never know cause nago agombanze diru yagiranye na Landlord sibyo rataka sisi nta bakobwa bishuti za ugira ku buryo bakubwira bati dore bigenda gutya banga hoya nshobora kubona inzabamo niki ako nago nyanya kumbaza details z'ukuntu ayishyura wowe ukabaza inshuti zawe oya none ho sibye niyo nzu wenda Landlord akaba yaba papa we cyangwa akaba ari n'umukunzi imodoka se ni imodoka akanasohoka n'ahantu heza akanambara neza akanahendura phone none se umusatsi uhenze iyo maji navugaga ariko nanone sinzi imbujya yemera abahanuzi cyangwa ibintu by'Imana nibitangaza bibaho nibitangaza bibaho twebwe tukaba twaracumuye iki bibakore bamwe n'amasengesho make bibakore bamwe wowe wari unaniwe gusenga ukarekeza mvune koko zo kwirirwa kandi nkabona ibyo by'umuntu sibyo rata ndaza kubyigaho neza nongera amasengesho ngabanye gukora cyane n'ese buri umukobwa mubi ko buri Imana itakumva aya ariko ngomba kubitekerezaho nkongera amasengesho kugira ngo ibitangaza bimbonekeho ngabanye gukora kandi hari umwe muri abo bakobwa nabajije arambwira aterega Peter ntabwo ubu ngubu hagikenewe ku working hard ahubwo ku working smart nibyo bikenewe yego kandi cyane cyane bakawakanga smart ku bakobwa gusa abahungu nago mu gikora ntabwo bidukundira ayiwe ku buryo nakantu ngo yari kurabikunda ku buryo nakantu ko kuba Eric aba yarabaye Sandra kadakora se hayi ubu ni mfaransa ziri mu mandazi ako n'abatipe bajya babikora ba Sandra basandre ugasanga yibone abahantu heza niki sukora iki tirandi road ni papa wanje atari ko yagiye kunkubita heri inyuma gusa oya kumutwe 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 imwisura akubita heri imwisura akoko karanyisobye eh cyane cyane yibanda kuminwa hose akagerayo yakosheje amuhana yihariye ariko byo turetse wenda kubivuga braga cyangwa iki ntago abantu bagomba kubaho kimwe abantu bose ntago bagomba kubaho kimwe impamvu ngenda paki none se ubwo ngubwo izo mvune zose uvunika wowe abandi bana akaba bafite shoti kati bacamo uba wumva atari igihombo
nta kintu kinyohera nko kurya amafaranga nakoreye kabiri nizera ko nagomba gukora nko kanakakoze ya no mu kazi niyo bari mu mirimo runaka niyo bari muri sinema nago twese tugomba gukora kimwe so nizera ko njye ubwanjye nkuko ari ngemereye ngomba no guca mu nzira zanjye bitari ngombwa simbreme ngaruna ko ngwace muri sinzira ako nange nagafite uburenganzira bwo kumpremiere so dasaba ngomba guca nanye ngacana kazajya duhurira ako nemera ko wese agomba guca mu nzira ze kuburya akantu ko kubura umukobwa n'ahantu kajya kagusayidira na nago byabura kuko kenshi hari ahantu ujya babona waritinyuse babona uri n'umukobwa ukaba ufite amahirwe menshi kuruta umutipe kuko akenshi umukobwa witinyutse ashobora gukora ibirenze kuruta umutipe nta muntu urageraho akagukorera serivisi ukabona ariko hari izindi expectations yari afite yitabe pe ko biri too much ukabona hari izindi expectations yari afite benshi cyane ubwo birangiye batazibonye amahirwe urayabura yego maze kuko wabishoze kinyinshi cyane iyo wibuka yavuga oya ntabwo nayivuga bahita bimenya kandi nonite kandi bakugumishije mu bwo ngubwo udashaka kuba aya bankujeho nibyo bintu bajya bavuga bati mu biripotinge n'ihohoterwa kubera iki oya ntabwo njye mbifata nk'ihohoterwa mbifata no byabihohoterwa mu gihe bimworosheje ku ngufu nkabyemera ako abimbwiye nkabyanga nkigendera nawe akagenda agafata undi bifata nk'aho hari amahirwe agenda yahereza undi ndamureka akagenda akazagwa ahandi hari wigeze uprofita mu buzima bwawe se basi ngo uvuge ngo kubera uyu nguyu yabonye ko ndi umukobwa akaba ari kumpa amahirwe kandi mbona ibyo ari kunsaba bitarenze reka noneho ko ushaka ko mbigusobanura mu rugero mu bintu byenda byaba byarambayeho reka tube kiriya binsobanurire nyine icyo kibazo cy'isobanure urugero ku rundi umuntu ashobora kukubwira ushobora kubona Mireya ari umukobwa mwiza akaguhereza ahantu ari kubona azaguprofita mu gihe kirekire akaguhereza ahantu ho gukorera cyangwa akaguhereza opportunite aza guprofita mu gihe kirekire uko muri kumwe buryo ushobora kubona umuntu uko ushaka kumuprofita ukabona ntabwo bikunda ku kanya ukamutega igihe kirekire profi ziratandukanye hari profi nyine profi ziratandukanye so kuri happiness rero buriya njye nkunda akazi iyo hajemo happiness akazi karangirika kubera ko ntabwo uyimuha umwaka wose arakurambirwa akazana mu ndi wowe ugasohoka so waza bikora hano ukabikora hano ukabikora hano ukabikora hano njye nkwereka ko nzishoboye akazi iyo ungize amahirwe ukakamba nta nubwo wankoraho kubera icyo bavuga ati nimba uriya muntu ari kunkorera akazi kanjye business igatera imbere kandi nanjye nkeneye kwinjiza ndagenda ahandi nshaka abandi aho ngaho ariko wa muntu agume hariya ankorera akazi nk'uko ngashaka ariko iyo mugiye mu bya happiness tangira wica akazi kandi akanakurambirwa ariko se nta bantu bajya bajya mu bintu bya happiness ngo ntibarambirwa njyewe n'ubwo yari uko nta experience kubera ko nyine abayaguha akazi nta muntu mwajya mu bintu bya happiness ngo ntimurambirane kubera no bishobora kuba ntimurambirane ariko noneho cya kindi cyabahuje washakaga akazi mwembi murakeneranye urashaka akazi nawe ushaka happiness ariko wewe happiness bikaba byavamo no kugukunda bivuyemo byaba ari amahirwe icyo ayo mahirwe wowe wayiteje ntabwo nizera ko amahirwe twese agomba gusa cyangwa guca mu nzira zimwe iyo byashoboka ishobora kuzabaho inshuro ijana ugasanga bitarashoboka wakomeza ukagerageza ukuntu twese tuzinduka tukajya ku ishuri dutegereje amahirwe yo kuzabona bikanga twese ariko bitandukanye n'ayo ngayo ko ntabwo ugomba kubera ingoma nk'iy'abaporoso ntabwo ugerageza rega nibyo bavuga batukura ikizamini cy'akazi ugatsindwa ugakomeza mpaka kuzageza igihe ubaye ntabwo rero cyari ikizamini cy'akazi icyo ni ikizamini cy'akazi n'ishimisha mubiri bw'umuntu kuko ntabwo akagwaye ko akwizeye akagwaye ko hari icyo wamukoreye namara kugira ngo azagusohora azane amahundo ukazi beta rero nakujyane nk'umuntu ukazi nukabasha nk'uko abishaka
uzagumama nani muno zavuka muno profita nabwo nyina ngo nujya munwa njye profita numu ndazagusohora cyane sa byakubayeho boss yo muhuye mureba na gute nakina mushinja kuko we nubwo ababizi yuko ibyo yakoze nimba yica gasoromo wa mbere gasoromo wa kabiri gasoromo wa gatatu bivuze ngo cyakindi nubundi nuko ryamana ariko nta kintu ari kongoka amafaranga ari kwagendera kuko azagira impamukazi yo kumushahara kumuhemba agira amuhereza kuya kwa mahezo happiness kandi nta kindi kintu ari kwinjiza muri business kuko nagumamya kwa mukobwa azakora nkuko agomba gukora kandi ni ingeso ye amara kuryamana na bakabirukana akazaranze niko yimereye s'umuntu wari waguje nawe ninde aho wajya hose wamusanga niyo yaba ari mu ma office wamusangayo Ese ibwo yabikubwiye gute yabivuze straight arakubwira ati ndashaka yuko tugira uko twiye Haruba straight akabikubwira gutya Oya ndavuga uwo byakubaye wowe yabivuze gute Ari nujijisha kugira ngo banze ukomeze umweje We yabivuze gute nyine uwo ngo Uwo muntu rera katumureke Ubundi ariko nacyo nigeza kumarira wa muvuga Oya si we Oya ntacho kuvuga nawe mvuga ukuntu yabigenje Uko ari ntutanyabwa ati no ndi mu rugo Sebe onayibonye wahansanga twagiye cyo tuganira akora ku kazi n'isaho kazi ko musangishije Sebe muri office ucyashaka ko muganirira ibyo details akazi zose iwe mu rugo aya shabara kubeshya arajyanye uzi tuzitiri muri no Kigali ku ntungano twishyanye ariko mire wenda karagaza ukora ka finance ukagereranyije na cake ukagereranya nako gukina filime bakakubwira bati hitamo kamwe wasigara nukunda kuruta kandi wafata kahe yego sibwo ko cyaje kumitishamo nta kazi nkora ntishimiye nta mahita mugira guhitamo amahita mu nyine nayo nageze urafata amahita mu nayo nageze yes ndakubwiye nange kuko ikintu ntagisemo ndakireka nta nubwo binakomeye bibaye ngombwa sibyo ubu ntangombwe hari Bako wena ntibiye guhita biba ariko ugahitamo kama wahitamo kai okay aka firme na finance keke ngaba mfunza ariko hagati ya firme na finance naho nago waburamo kama oya ndeka ngubwire Peter cyane cyane ko firme ari passion ubwo si wowe wahita wigira ibintu nka biriya biri creative bya talent n'ese n'icyo kugira ko finance atari passion nibyo umuntu abakunda harya abaho tarayo kuba umuntu ubara yego nibyo nabyo bibata rero hari umujya magahomba harimo n'ujya amahubwo none akabiteza imbere ya ayo mahirwe yo kujya muri finance yaho ngaho warahawe no kwari umuntu never njye narabyize narangije kaminuza yabyo yego ariko mere ngenda cyasubira ku ngenda giye park ntarajya muri cinema yes ndacyasubira kugura nge nkora examen niyo mpamvu ravuga nago njya ngendera ngo na mahirwe runaka oya nge ndacyasubiramo nkajya muri wa murongo wowe wagiye muri parking uturaya muri cinema yego urabeshe yes nge naje parking 2017 niyo mpamvu ngo hitiramo na cinema reka tubivuge niyo mpamvu parking yafunguye 2017 natangiranye na parking ndu mutetsi muri patisserie nkoreramo njya muri finance ubone naho wigiye by'amakeke yego njya muri finance muri 2020 colonel kurangira None se urukumbira ngo nagiyemo ngo kubera None se za filime zawe twabonaga mwambaye ubusa hariya izihe hariya ni 2017 amene ntokajubeshe izihe cyangwa ugira ngo nako dukurikirana amakuru zimbwira filime zawe mwambaye ubusa uryamana n'umuhungu ntago ari imbere ya 2017 me yes video ni yes nta foto nacyabaye yibutse harya ngo yitwa umwana wa bose nta foto nacyabaye video nuko kari kure ariko ndagafite yes iriya film uri kuvuga yitwa my aunt nayikirinye 2020 corona irimo irarangira ngo 2020 uvuze corona nari ngize ngo uvuze zikona rino vishe na ngiri mirara iravuze ni arahi harya umuntu ngo agira iki hari umugani bajya bacanga iki umuntu afite ngo nabyageze bitu bavuga ngo mutindaro tucyakunda nicyakumbuye reka ngo gufasha ariko oya ndabyanze baravuga ngo nguko umubumbyi urumva akumbura inkogoto
Nina kumufundi arota mabati. Nina kopita. Ajizate? Mhm. Okay. Ngaho huzuzi. Dance. Nifo, ehe. Iriya filime yakozwe muri 2021. Mhm. Sinema njana itangiye 2019 firi kurangira. Mhm. Harita hazamo corona tumera nk'abahagaritseho gato bongeye kurekura abantu nibwo twasubiyemo kandi nari maze imyaka igera muri 3 muri parking parking natanyanye na 2017 none se amafaranga ko yahembwaga wanatubwiye ko ari menshi niba koko filime zitakurutira ko kazi ka finance wagiye kwemera gukina wambara ubusa uryamana n'umusore gato nago nambaye busa yari sene yishyiremo urebe nago nambaye busa ku buryo uryamana n'umusore mugasomana kuri ya imbere ya kamera mire ariko hari ibintu mwitiranye sibyo bashyize kamera hariya mireye wenda bakoze sene ndi kumazi nambaye bikini mukumva ubwo aribwo nakoze icyaha kirenze ariko hari inyuma ya kamera hari abantu barenga 10 ariko nk'ubu ngubu hari umuntu ushaka wenda uretse ko bari kumva we mbaze bashobora kumva yuko turi hano turi babiri ako nibazi yuko hari imodoka iri gutambuka ntibazi ko hari iki hari abandi bantu bashuye abantu bakimagine ati buriya bakoreye hoteli ariko bakoreye hoteli buriya byarangiye bigenda gute no yes to believe tubonye dusomana nk'uko hari atwakubonye usomana yimbitse n'umusore mudakundana nkora ikintu natekerejeho sibyo iriya filme njya kuyikora uramukipe nanuko twakundanaga sibyo yari no yaranubatse numugabo gusomana numugabo wabandi mudakundana none kabiri kari yangafata nk'akazi nkajyamo najyamo ari akazi nitaye bari cyane abantu nitaye ngo runa karavuga iki kuko ibyo abandi bakoreye nyuma kamera nibyo bari ntabwo yari budget kuri rwa rwego rwa nyuma ndetse ubona ko nta namafaranga afatika wakuragamo umuntu akaba yavuga ati ibyo bintu birimo kugukura mu kazi uhemberwa bikajya kugukoresha ibyo hari yako hari kamera amafaranga wayabonye ute narebye urwego filime rwego ntuzi ko umuntu areba ibintu bisa agahita amenya ayo bashu uzi zisa neza ziri hano hanze batwambuye ku ruzingana ariko muransetse akwambura se banya mbrakash nibazima ariko kandi ukina mu ndoto gusa ndi film ukina oh ya zirahari mata high school nayo garagayemo inzuzi oh ya pasiba nawe ya nyambura
Oya. Oya ndikubwira nuko aravuze ngo nagaragaye muri imwe ndikubwira izindi. Ariko inyinshi bambaye ushimye Imana ari we wakora. Inyinshi banyambuye nago zasohotse. Izo banyambuye nago zasohotse. Ngo ziri hano hanze nzizo zisa neza. Ahubwo ari ndo aravuze ngo yitwishushe. Okay, tureke. Ndo mutanye kuzijajinga mu ndi muri. Aravuze ngo ndabiretse. Ndabiretse uko numvise utangiye kwita ariko ruka ngiye kwifatanya n'ibyo. Nous sommes en train de nous faire des choses. Like, why are you doing this? Je suis matérialiste. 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 Est-ce que vous avez un feeling? Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de Kuko ntago ambira ngo umugabo utanye ku nyamaswa mu rugo rwe yuko ahaguma tujya tubona kesi nyinshi kwabona umugabo yakubise umugore we tujya tubona aba nkeje ubundi ari kesi yabayeho umugabo atwika umugore n'umwana mu nzu kamemo umuntu utekereza gukina ngo abana nawe ya koze wabanye nawe kugira ngo mwese mugire amahoro muha amahoro nayo aguhe ntago mwabanye kuko yakuri kubana inyamaswa mu ishyambano hari giye biba ngombwa ko divorce nkaburiya nkabari nyuma bamaje kuva kwa muganga bagakira Mugram Gatti, Rafata divorce, Yafata Kamem. Mon good creature, Monzo. Harry get divorce from Gomute. And look up, thank you, Jamiraco, Harry Mama Faranga for Kuyanga, and a terrible gen. I don't know, Uncle, still not my tamamon. Still not my tamamon. Kurinja on my side, Harry Chinumunia, Prasimena, Umunua Tinus acquire fatigiti, Agakutumun, like Agakutumogore. No, I tell you, Quarry Chinacosi. Tujya tubona ngo aba batemye bakaza kubavuza bagakira cyangwa nari rake se yindi nk'uwo muntu nyarango nagumana ho ya kwa divorce kuko kame mu mugabo ukubita umugore we ntaga bari umuntu ariko byibura afite amafaranga wabanza kugenekereza reka nkubwire ndakora nawe agakora nyana ninjiza 50 yanjye ariko ndi mu mahoro Ariko still ufite amahoro. Yeah. Bakinye rero muri filime ya Ariakuru ya Good Book Bad Cover. Yego. Ya directinzwe n'umu director uri ku rwego rwo hejuru. Experience yo gukina muri ya filime yari imeze gute? Na cyambere cyo nari mu director utari uwacu. Kuko abacu twabwenda tumaje kumenyana nabo.
adakoresha ururimi rwacu ruri lokale cyo ni ikindi oh abariho challenge kuko nimba umuntu muri gukoresha icyongereza kugwarumenyera ikinyarwanda script iri mu cyongereza directing kuna gukosora byose mu cyongereza niba ari challenge nduhuye nayo bwa mbere yari byiza ari ikintu kidasanzwe umuntu byakugejejeho nyuma yo kwisoza kuri side yanjye nabonye yuko ngomba gukomeza gukora exercise menshi reka gukomeza kwitoza kuba nakina mu zindi ndimi hari utuntu bakubita gukabona turagucanze yego mu bya bindi bavuga abakinnyi sinema yacu hano mu Rwanda hari urundi rwego gikeneye kugeraho cyane cyane kuri skills z'abacting bizakemuka gute ikintu cya mbere tukiri hasi okay wenda acting turugira tuzamo gake gake ako ikindi kintu kiburamo ni ikintu kitwe ndimi oya si kibazo cyo gusubira ku ishuri ariko n'abantu b'imyaka 50 basubirayo kandi ndayigeza ako si ikibazo cyo kuba si kibazo cyo kuvuga ngo n'ugusubira ku ishuri kuko izo ndimi nago tuzazimya ko twagiye ku ishuri hari bashaka kuzana script yo mu gifaransa mu cyongereza mu giswahili ariko abaye ikintu kitwa training sibyo kuko hari abantu bafite budget iri hejuru akaba yazana filime akaba yafata like 4 months ari gu training abakinnyi bi so njye ari kuri script rero urimo rwose abo uri kunkora mu training yakoro umukinnyi wese nemera yuko yaba agerageza cyangwa afite mu buhanga wamuhaye amezi ukamukocinga kuri iyo script iri mu rundi rurimi biremera yego biremera na nago babikubwiye wenda barakubeshye ariko kuri script njyewe wankocinze neza nta cyananije ehe oya nkubwiye kuri script yizane ome training ubundi ubone ko mbaze yizane ome training yizane ome training and then one ko mbaze okay reka mwe training ngiye kuko training akuganira n'umuntu w'igifaransa urabizi yuko ururimi uko umuntu aruvuga ni ko agenda rumenye sibyo bonjour mireye okay twagiye bonjour mireye bonjour cyane njye nsubira mu byo vuze wowe urajye unsubiza tuganire none se conversation okay twagiye bonjour comment ça va ça va bien Tu t'appelles comment? Je m'appelle Mireille. Quel âge as-tu? Je m'appelle Mireille. D'où viens-tu? D'où viens-tu? Viens au cause. Viens au cause. Agikondo Useka ndonde ni cha Qu'est-ce que tu fais ici?
Interview. Comment ça? Interview. Expliquer mon travail. Yeah. Donc comment ça? Tu le couvres chez Banyar Gwanda. Yes, oui. Oh, non, Yego.
ahubwo basotye nabivuze yuko nabivuze hiki uvuze yuko utabigerageze Oh yeah, we have in the budget and then now to move it. Na kino ndi. Akumbonye muterankunga, sakambira ati mireye. Bora bona industry remenyereye. Nakora iki nayo gukora iki? Aida, bagenda ushaka abakinyi, bagenda ushaka abakwandikira, nawe uyigaragaremo, tuyi pushing nanyira no budget runaka nange nyishyo. Twakora na kibazo. Nta abantu se nawe ubona ukwiye guhisomo bakwigara Yego bande ntago rimwe ko bavuga amazina but isirahinduka pa isirahinduka cyora kwicara nkamenyera ngo kitarajya ngenera salari cyangwa rasiya buri kwezi kubera ko nawe yagiye gukoresha amaboko ye none nkanje umukobwa nkicira ngavuga ati barishere wanjye azajya mereza buri kimwe nkava mu rugo nkavuga ati ngende muri sinema nabonye ya ghetto niki nta kibazo nimunyiteho mu rugo kuko aziko Peter ari bubikore ako nyuma Peter ni batandukana bizagenda bite ikintu cya mbere nabwira abantu like nugukura amaboko mufuka nta kazi kabaho kabi nta kazi kabi kabaho kuko twaje gusaka kandi bitakabi iyo bavuye inaha bakambuka bagakora muri bya bihugu bindi kandi kameze nka ka kandi kari kari naha cyo bivuze ngo nagari kabi ahubwo icya mbere ugakuramo iki ugikoresha ute nimba ubonye ka kazi katari kugwa amafaranga ushaka ntago washaka kabi kuko nimba yambutse akajya za Amerika akajya kuri station agakora amasaha 5 akagenda akajya akora public toilet agakora amasaha 3 akagenda akageza abakecuru agakora yandani sutuzi dutatu ako inaha namubwiye ati urajya Faisal uje uhita ku barwayi tugura ijana ujya ara kuri station runaka tukubitira indi jana hagari bwemere aravuga karaciriritse gute ngenda ajya kumesera umukecuru utari mama wanjye gute ndajya kurwaza umuntu wakore wikoreyeho ibintu bibi atari uw'iwacu ntago nabikoramo ariko nembuka arabikora ikintu cya mbere tugomba kuvuga ngo ni akazi kabi kabaho wikicaye uvuga ngo akazi narakabuze narangije kwiga kaminuza niga ibi n'ibi reba nk'abantu bari gusohoka bakuru bangana iki abantu bize finance bari gusohoka gusanga ibihumbi nk'icumi si no kuntu njye ntabwo byanera ubwoba nta kazi njye ntabwo byanera ubwoba gute se ahubwo icara uvuge ngo abantu bose uko ari gusohoka ofisi turayicamo turabana icumi posti imwe abantu bari kurangiza kwiga posti imwe iri kuza ifite nk'abantu nk'ijana bose bayirindiriye ntabwo biri gukunda ahubwo abantu nibicare bavuge ngo nubwo umushere wanjye yamfashe cyane cyane ku bakobwa nubwo umushere wanjye yamfashe in time yagiye nziruka nkanjye gushaka undi ahubwo nashatse ahandi nkura duke nawe wenda akanyongerera kuko nago yabyanga sibyo akanyongerera yanyongerera nakonjya kuko twatwaye duke in time n'ubundi yavuga ngo aragiye nta kibazo nzamutse twa tundi duke nanjye mfite ndi kurebera turacyarimo kwiga ni ukwiga hari abantu badakurikira umuziki cyane nk'izihe ndirimbo eshatu wababwira zigezweho mu Rwanda kandi amajije indirimbo ra kuki isambwira ngo nyereke twikomereze iyo ni iya mbere memorita mu kiyaga ari nago no kwisa meromit ni buretse ya gatatu yego rwego ya gatatu buretse ya gatatu ni buri ya gatatu ni ndayibagiwe
Bana. Ah, quoi, tu as fait des choses. Je ne sais pas si tu as fait des choses. Tu as dit que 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 tu as dit
Oya na numwe naca tubyoroshye payas mugabo Marno side side nigo urumva nyine ibibazo byagomba kuba bitanu urowe byuze ntarajya Gimamu muri rusange za rizi. Biragoye cyane. Ariko iyo umutipe ari hariya ari umustage ari kwinjiza amafaranga ye in case tuvuge akabana n'umukobwa bikangambwa ko bikabaho kwa muterinda akemera ko umubyeyi nihakana umwana we uwo muntu abari responsible so niyo mpamvu bamwe n'abanga nabo nagiye mitamo buravugende urugendo ureba abana nagiye mitamo bafite famille Jesus, nesi twabahisemo byarangiye. Ugiye gutera commentaire? Yes. Ariko arayifite yabaye responsable. Unshobora Listen. Ako merudi yakoze yabikoze mbere ye. Sibyo? Tandukanya umuntu ushaka kuvuga ngo no you know ndakihiga buri mu rugo ndagufashiriza mu rugo. Ariko nando uvuga ati fite bibiri. Ngwino tubisangire. Bushara amufite. Barabana. Buda arabifite kandi. Ntabyo narinzi ubwo bose bari kwabagaba banje DC. Ari ntabyo narinzi. Ko marundo na bias bose bafite. Nta zina navuze bro. Nta zina navuze. Habye narinzi ko marano ntino sa mufite nzi pa yasuka ro mufite navuze uwo nzuko Clement na Christopher wahise mugendeye kuki baje gutyo nanone ndanamufana ariko nanone by the way yego n'umuhanga n'umuhanga pe n'umuhanga I confirm n'umuhanga na Christopher n'umuhanga ariko noneho element ana murengereho we numuhanga ku mande zombi production nyine bya bya producer niki noneho na no kuririmba dusoza hari ikibazo umva ari witeze ko turaza kuvuga aho twa tutakivuzeho muri byambaje nibyo ari wagenye ikibazo no projet cya koroye kugisoza niki byose byanyirohehe Nicha no guhitamo uwa mbere mugabo n'uwa mbere said so what said nigga aha n'uko akoza mahita matari yo muri aho ngaho no Iyo mukino ufite cyizo reka nitse abantu kuzajya bajya kwifotoza muri DD studio niba hari aho utegeye kwifotoza n'abantu bwana ufite yose akure ndaza kujya no kubera DD studio reka nibe nimero yabo fotora neza aho yayi subiriremo ngana nayo ifashe no gutu 5,517 afsana yewe utatu nice Absolutely. Ero kari ngirira ibiri, magana atanu cumi na karindwi, ijana mirongo Ari mugeze wawe ufite udafite akazi ngo murangire akazi mu Dubai. Hari ushaka kujya gukora Dubai, kandi bahita United. United Emirates. United Emirates Arabic. Yes. Arananiwe. United. Mm.
abantu bashaka kujyayo rero bagushakira visa bakaguha itike y'indege bakagushakira ahantu ho kuba ndetse kugera kuri ako ipo kwakira bakujyana uruhuka ujya mu kazi kandi ako kazi ugakora ufite ahantu ho kuba ibyo kurya babiguha banaguhemba none hano ubwo ari na Dubai gusa na Qatar of course ako ntago bahenda ntago bahenda biroroshye ni nimero yabo rero ushobora kuba wabahamagara ni 07 912 87 81 yitwa Rama Travels ibintu byo kujya gukorera Dubai Qatar ni ibintu bazoberewemo cyane kabisa gira vuba vuba bakujyane abamutuzi twinshi dutandukanye umuntu waragenda agahitamo akashaka cyangwa muturi kuboneka munda akajyayo banakorera hariya mu mujyi mu nyubako ya TCB iri munsi ya Centenary House imbere yabo nayisubiramo ni 07 912 79 81 cyangwa ukabashaka kuri Instagram at Rama Travel _rwa ndumva ari ibyo abantu bashaka keke bajya kuzeba muri keke ya Twin mubivuze mu Kinyarwanda Instagram hariya ni igihozo nshuti Mireille igihozo nshuti gusa uzuko narengize ngo uravuze ngo igihozo nshuti yanjye bakumwe umuntu avuga ngo igihozo nshuti yanjye mu cyangwa igihozo my friend igihozo numero ni kangahe ni kuri hayi igihozo nshuti Mireille urasubiza best supporting actress 2022 muri Rema DM me on cake of twin murazifite uziko ni nkora mariage nzahira uranayizanira cyangwa uyihabwa nkora mariage kabisa igiko ngende ndagikwe nzagikora ndambanze umuntu umuzanira umugeni umuzanira keke ngiye tukutirama byose kwa mahitamo mu mapakeji yose ubu ni fresh reka mbashime rero mwe mukora mukurikira The Choice Live mukore subscribe comment like na share ntiwibagirwe gukanda kuri ka kazogera ubundi dukomeze tujye twibanira ibintu ni amahoro ciao ciao The Choice Live.